Kubyakeneza byumvikana ku mpamvu nk'ebyiri cyangwa eshatu ku mpamvu z'uko ariyo target twari twihaye nicyo twifuzaga indi mpamvu nuko n'ubwa mbere bibaye mu mateka y'u Rwanda cyane cyane kuri ekipe y'igihugu y'abategarugori kandi ikindi kidushimishije nuko ni intambwe idasubira inyuma ndumva rero mu ijambo rimwe turishimye cyane turishimye abanyarwanda barishimye federation ya volleyball barishimye abakunzi ba volleyball barishimye abafana barishimye niki kigiye gukurikiraho none aha ngaha kuri ekipe nationale y'umwe ba imyitozo ndetse n'imitegurire irakomeza haba mu makarabu yabo ariko biraza guterwa na gahunda umutoza aza gupanga cyangwa se aza ateganya gusa icyo navuga ni uko twifuza ko habaho camps zihoraho za ekipe nationale kugira ngo tutazongera gusubira mu mikino nyafurika iyi kipe yasubiye inyuma ikindi ni uko twifuza ko habaho imikino ya gicuti habaho amarushanwa hari amarushanwa ateganyijwe hari amarushanwa ya zone ya gatanu turanifuza ko byarenga naho ngaho tukajya kugira imikino ya gicuti n'ibihugu bitari bya Afurika gusa ibihugu byo hanze kugira ngo tuzamure nivu ibyo ngibyo rero turabyizeye turaza gufatanya na minisiteri kugira ngo ibyo bigerweho kugira ngo ni n'umwanya nubwo mutakimbajije bwo gushimira na minisiteri kuko yadufashije minisiteri ya siporo yadufashije kubona inkunga ndetse n'ubushobozi kugira ngo ikipe bigeze aho igeze byaba mu myitozo byaba kuduha umutoza mwiza mwabonye kandi umutoza uzamara igihe kuko ubu ngubu bafite kontra y'igihe kirekire kizagenda kiniyongera kugira ngo mwabonye akazi yakoze ibyo byose turabishima ngira ngo rero nk'uko wabibajije turatangiye kandi n'intambwe idasubira inyuma.